Guys, nongeye kubaha ikaze, nizere ko mumeze neza cyane. Muri make, ikinzanye aha ngaha ni ukubabwira ko uyu munsi filime iraza gutindaho gake, saa 7 iraza kuba yaboneka. Ariko ni ukuvuga ngo rero ngiye kubasobanurira akantu gato kugira ngo muze kureba igice cya 45 cyuzuye uburyo kiraba kimeze, kugira ngo mbatere amatsiko, hanyuma kugira ngo mudacika intege. Muri make, igice cya 45 murabizi neza ahantu igice cya 44 cyarangiriye. Papa wa Ivi yari afashe Alex ari kumwe na Ivi, kandi muzi neza ko yababujije cyane. Ese koko biraza kugenda gute, guys? Muri make, ako kantu nshaka kugira ngo mbasobanurire, kugira ngo muze kumenya aho biragarukira. Ndetse nk'uko mwabonye hano byatangiriye, ahantu byatangiriye mwahabonye, ni kiriya gihe yahoberaga Ivi bari kumwe, yamujyamyeho, hanyuma ise akaba abaguyeho. Guys, ukuntu biraza kugenda, ariko mwihangane ntimubabare. Buriya Alex niwe wavuze akantu ati: "Nta muntu uvukana ubukire, ahubwo ubukire ni ubushakwa." Guys, wari uzi ko ariya mafaranga yamwemereye kugira ngo urabona nyine uriya mushyahara yamuhembaga 100,000 nyine by'umuzamu, wabonye ko yamubwiye ati: "Aho kugira ngo uteshe umwana wanjye umutwe, ugiye kwemera, ngiye kwemera nkwirukane. Njyewe nemeye kuguhemba ntacyo ukora." Guys, wari uzi ko arisubiraho, aravuga ati: "Ni gute ngiye nakwemera amafaranga ngo ntugaruke muri uru rugo, hanyuma ukabyongera?" Guys, birababaje cyane. Ndumva uko biragenda kose araza kuba yamwirukana burundu, akamubwira ko nta na rimwe azongera kumubona mu maso ye. Icyo nzi neza cyo ni uko na Alphonsina arabigenderamo, ariwe bita Nzayino, muramuzi neza cyane, nawe arabigenderamo. Baramubaza impamvu yabakinguriye, kandi mwabonye ko impamvu Nzayino yamukinguriye, mwabonye ko ari turiya dufaranga 20,000 yamuhaye kugira ngo ajye ababikira ibanga. Muri make, Nzayino nawe birageraho bajya kumwirukana, ariko baraza kumubabarira. Alex we icyo baramuhimisha ni uko ariya mafaranga atarayabona. Guys, birababaje cyane, birababaje, birababaje, ariko mwihangane, uko mubishaka niko tuzabibaha. Mwe mujye mwandika comment muvuga ngo namwe muri abantu bakuru mwahise mubifindura. Icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo mujye muri comment mutubwire igikenewe kugira ngo tubahe ibyo mukeneye, kuko ntabwo twabaha ibintu mudakeneye. Dushaka kugira ngo tubahe ibintu byizewe, biri legal, kugira ngo mukomeze muduhange amaso, kuko iyo muri kutureba riba ari ishema ryacu. Nko kuvuga ati ugenda wubaka itafari, uko mugera muturira niko mugenda mutuzamura. Rero mwareke muri comment mutubwire icyo mukeneye tukibahe, kugira ngo natwe turusheho kuba twazamuka. Guys, rero mwihangane, saa 7 turaza kubaha filime yose, ntimucike intege. Murabizi ko Kiramani atajya abatenguha. Ku bufatanye bwacu ntago tuzabatenguha, isaha ku isaha, saa 7 nigera murahita mubona filime yanyu mwakunze. Ciao ciao, ibihe byiza, ndabakunda cyane, bye bye.